Sadadi Munyakazi uyu munsi namwe muri bamwe mu banyarwanda baje kwishimira iki gikorwa remezo Stade Amahoro ni gikorwa remezo mwabonye muti Nukuri nka kubeshye biratangaje urinjiramo ukibura ukamara nk'iminota 10-15 ubwenge bwa utaramenya aho buri ikibita nta kindi nubwiza amahumbezi ubwiza bw'i Stade Amahoro amahoro mu Rwanda amahoro iremera amahoro muri football y'u Rwanda twatangaye cyane kandi nukuri utaraza kureba iki gikorwa leta y'u Rwanda tugejejeho ni igihombo gikomeye ariko mu magambo make iyi stade njye nubwambe ninje mu stade nkishye hanyuma ngo biratanga n'umukoro ku mavubi yo kujyanwa no hazajya habonera n'insinzi nyinshi sinamavubi gusa buri muntu wese uri muri Uganda rw'umupira w'amaguru afite intego ikomeye yo gushimisha abanyarwanda kuko leta iduhaye ibyo igomba kuduha igisigaye ni twebwe abanyamupira niba rero dushaka yuko koko twubaka umupira nitwubaka ama ekipa akomeye banakuzuza iyi stade abantu 40,000 byonyine ni umukoro ukomeye ariko birashoboka igihe cyose ama ekipe yubatse neza umupira ukongera ugashyuha abanyarwanda bakava impande zose baza kureba umupira na mukoro rero ukomeye ku mavubi ni umukoro ukomeye ku ma ekipe ni umukoro ukomeye ku muntu wese uri mu ruganda rwa sport cyane cyane umupira w'amaguru murakoze namwe uyu munsi twatashye igikorwa remezo Stade Amahoro nk'abakunzi umupira w'amaguru n'ikipe yahatashye yahakiniye ni igikorwa remezo mwakiriye gute mwakibonye gute urakoze BNB ngiyewe nitwa Dani fana nk'abandi n'umukunzi wa Rayon Sport mbarizwa muri Dream Unit ndahera ngiyewe mu kwinjira imyinjirize yari mibi abantu bateguye iki gikorwa umva kere kuwabafukira hasi bakabakubita kwinjiye nabi dukubitwa bamwe niba nta n'igitambo cyabonetse ni ikibazo gikomeye urumva ndakubwiye ngo ibyo gusikana mbese ni ibibazo gusikana babivuyeho abaje pe birabana birabagora abapolisi biranga ababonsa baje barasunika bibi bibazo byabaye ibibazo bikomeye noneho rero twinjiyemo hariya twinjiye mu kibuga ikipe bita APR n'ubufu ndakubwiye ngo ikipe turayimanutse wagira ngo bari bashyize inazi mu izamu stade mwayibonye gute stade ni igikorwa kigaragara ko ari cyiza nitwa Frank Nshimye Muremyi nkabandi matere muri Dream Unity igikorwa cyo rwose perezida turamuha amashyi rwose y'ingenzi cyane kuko n'umugabo wadukoreye igikorwa gikomeye cyane amashyi tugomba guha umubyeyi wacu tugomba gushyira imbere no kumutora ejo bundi iyi stade ni nziza ariko nitegurwe imyinjirize yayo igahindurwa nta kiri cyatubangamiye hanyuma amavubi ngo asabwa nayo kubaha ibyishimo hano rero mu mahoro mbajije amavubi ngo niyo abagomba nayo ibyishimo hano ku mahoro kuko niyo azajyakirira amavubi turayashima cyane yadukoreye ibintu byiza adasusurutsa cyane nitwa turatsinze mbarirwa muri Dream Unity wabibonye amavubi turayashima kandi Rayon Sport yacu yamamare umusaza imbere cyane ku gipfunsi kuri 15 urabizi gahunda dusoza rero nitwa Didier ndi umufana wa Rayon Sport nambe ndashimira perezida wa repubulika waduhaye stade ndamushimira kuko yakoze ibintu bikomeye cyane icya kabiri ndashima ikipe yacu yatwese umupira mwiza APR twayirangije twasanze iri hasi icyo dusabwa ni ukongera tugaruka ngaho ku 15 dutora umusaza reka nanjye nshimire perezida wa repubulika iki gikorwa yaduhaye ni cyiza cyane twagikunze pe ni igikorwa cyiza cy'indashyikirwa amahoro stadium amahoro ni nziza cyane twayikunze umuntu aba yicaye neza ifite ikibuga cyiza mbese ibintu byose bimeze neza ariko reka twongere dukore ubuvugizi tubisabe n'ubutaha bitazongera kwinjira hano byabaye ingorabahizi ariko muri rusange ikipe duhuye nayo tuyambuye ubusa bagende bajye ku isoko batazasebya igihugu kubera yuko aribo bazasohoka tuba ewana nawe murabibonye murakoze